ザボリン社。You.
Naraquiboneye.
Yeah.
Ariko nanjye nibutse ukuntu Imana yandinze muri 1998 najyaga mbona uriya mugabo aririmba muri korari amahoro acuranga gitari ndashima Imana ko nanjye sigaye ncuranga gitari nakundaga kumubona cyane nkumva ndabyifuje Aleluya. Amen. Amen. Sorry man, mumugisha cyane. Mumutungeho ibiganza. Ndanezerewe cyane buriya Imana igivugana n'umutima wacu. Ndi hariya, God is good. Ndi hariya. Numvise ijwi ku mutima wanjye kabibabwire. Numvise ijwi ku mutima wanjye rirambwira ngo you have set example for this gentleman. That's all. Kamishiri mu Kinyarwanda numvise ijwi rimbwira ivuga ngo wakoze example kuri uriya musore gutyo
you have set example to this young man. No, no, be in Zamo, Arikondabivik. Abuzenino Jambo, Mite, Numba, confirmation. No kunezes, Ganubujimane, Aduhamagan. Bini, which is Chindichin, Nibuse Mukanya, Arijeni, Jesenji Burundi, Nichera, Jeseo, Ariakunahang. Anima, Girichibazo Chatu, Magashaka, Yamubereko, Yamujiterane. Ariko sinzi niba nabyumvikiye kwibuka mbere yuko njya mu giterane nari nakerewe gatoya haza umusore ufite ngira ngo yarakirangije humanite ndamubwira nti wamfashe ukanyerekaho nafata na bona telefone ngahamagara arambwira ati nta kibazo turagenda abantu bazi kuntahangwa ni nyuma gatoya mu bayita gutera agana hepo hanyuma musore arambwira ngo vi Kigali navugira ni Kigali arambwira ati ari ibintu bibiri tukiganira nyina abantu bari benshi kuri telefone aho ngaho public yugiye ntago zino mobile zari zihari arambwira ati waruzi nibindi ati nifuje cyane kuzagira mu Rwanda ariko ari ibintu bitatu nasabye imana ikintu cy'ambere yuko imana izampa gutsinda examen y'umwaka wa gatandatu cyakabiri aravuga ati nasabye imana kugira ngo nzabone umuririmbyi wari nirimbo w'umutanzania ivuga gutya arambwira icya gatatu arambwira ati nasabye imana kugira ngo izamuze n'umuririmbyi wari indirimbo ivuga ngo ukura ku cyavuka cyaranye n'ibikomano noneho akimara kubivuga numvise haje urumeza ntangazwa nuko amasengesho y'uwo musore yanteruye akankura I Kigali akangeza hariya sinari mu bantu bagombaga kuririmba je nari nagiye yo nyine gusa mu giterane cyari gihari ndashaka kukubwira yuko twebweho dukorera imana imana nyirijuru izi byose kandi ikintu cyose dukora byugikora kugira ngo imana ihabwe cyubahiro Yesu ashimwe ndanezerere rero kubwira umusore imana igumugisha today onwards I will be praying for you kugira ngo Imana izakomeze iguteze imbere Yesu ashimwe ikindi kintu cyaje mu mutima nacyo ndashaka kukivuga ndi hariya ubu nari maze imyaka ibiri ntahari kubera impamvu z'akazi n'amasomo nicaye hariya numvise ishimwe riri mu mutima wanjye ndavuga ni Imana ndagushimira kuko uhagurukije abasore bafite imyaka mikeya abasore batoya kugira ngo bazamure ibendera ry'agakiza so numugisha kubabona andi umukobwa nabonye hariya meruka namubonye kuri YouTube gatoya hanyuma nawe hari nabandi numva umutima wanjye unezezwe nabyo mwa basore mwe namwe babakobwa